Ishyushye bya danger. Tubwire iyo game rero. Urashyiraho ukuboko hano. Ushyiraho, shyiraho, shyiraho. Komeza, ushyireho, komeza, shyiraho, shyiraho. Kubita ubwoba, shyiraho. Ni ukukubita igishyi kimwe ntabwo biryana. Rero noneho tugiye gukina gutya, ubwo urabona ko ni ugukubita ni. Uri kumva twagiye. Itonde mani, itonde, itonde, mbanze mubwire, itonde, mbanze mubwire. Kandi njyewe nikuremo amaboko yanjye ntabwo ari ibindi. Itonde, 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 musigare mukubitana. Njye amaboko yanjye afite byinshi byo gukora. Ngomba kuba intwari ku rugamba nkarwanirira igihugu. Ko mwendaga kugaca ubu kazabasha kujya guhiga. Nk'ubu ejo nshobora kubyuka nkajya mu kirere, nshobora kubyuka nkajya kurwanira igihugu. Ejo najya nyine nicyo kibazo navugaga. None se ubu ngubu njyewe niba nzanye imikino, nawe nk'umuntu ntabwo reka maze nkubwire. Iyo tujyana muri iyi mikino ubizi neza. Y'ububwa, imikino y'ububwa. Ububwa ngira ngo ndebe aho muhagaze. Wambwa. Iyo tujyana muri iyi mikino. Izi mbaraga dukoresheje aha ngaha, uzi iyo tuzijyana mu murima w'umuntu tukamuhingira, cyangwa tukazikoresha he, bari kuzibyaza umusaruro. Ariko nsanze hari abantu bagomba kurerega ibintu, uri kubukora. Abo turangira job, ureke imikino. Hari ahantu nyine tujya kujya gukorera muri ino minsi. Uri kumva ni i Kigali, kandi tuzagenda n'amaguru. N'amaguru. Ni ukuva Muhanga muri gare ya Muhanga. Nubwo kugira ngo dutege imodoka, tuzatega tuzinjira muri gare, duce muri wa muryango wo hino, dukomeze tuzamuke ruguru, duhita dukomeza na ya taje si iriya y'abapadiri. Tuzayicaho, duce inyuma, duce dukomeza tugenda no kuri gereza. Ariko niba mvuze kuri gereza, ariko tuzakomeza. Ubuse uruciye kuri gereza, abatamuta muri gereza. Oya ntabwo tuzaca kuri gereza, tuzaca iruhande. Tuzabererekera gereza. Nawe uciye muri gereza nyine waba ushaka gereza. Aho uri tuzaca ku ruhande. Ubwo rero tuzagenda tugere i Kigali. Ariko abantu mwigize insongarere, ibintu by'abasore bigize insongarere. Sara reka tubyumvikane. Mugomba kujya gushora izo mbaraga zanyu mu kazi. Twese tujye mu kazi ahubwo. Sawa nta umusaza. Ubwo ukuntu bimeze. Ejo mu gitondo ndakubyukira. Uri kumva ndabyuka nakagoma kanjye nza kukureba. Mu gitondo mwitegure ndabyuka nakagoma kanjye nza kubareba. Uri kumva?